turifuza ko mwaka utaha nibura ikiciro cya gatatu setting amategeko kikaba cyatangira ndetse na sports scolaire nayo tugiye kuyikurikirana turimo turasinya amasezerano na federation sports scolaire turimo turagerageza gukora ahantu hose tubona ko abakinnyi bacu baturuka kujyana n'igikombe cy'amahoro nabyo tugiye kugitangira vuba cyane vuba hakiratangira ndetse nacyo muzabona ingengabihe yacyo uburyo tuzahamagara amakipe process murayizi batombore tuganire du setting igikombe cy'amahoro kigiye kugaruka uyu mwaka kizakino kandi vuba cyane. Tina! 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 Tina!
football ni umukino uhera ku bakinnyi. Abakinnyi batungwa n'ikipe, byose bigenda bishingira ku bushobozi. Iyo sector rero iracyatugoye ugereranyije n'abandi, ubona amikora kiri bake, byatumye rero badakina nk'uko tubishaka, badakina igihe kinini. Ubu ngubu ariko turimo turabitangira. Gusa ibyo ngibyo ni umutoza, ni umukinnyi, ni umufutbolero. Ntabwo ari ikibazo cyo kwirirwa uramubwira uti abo dufite n'aba barahari, then tukabateza imbere. Ariko kuba batarakinnye ibyo nibyo amarushanwa ntabwo yabaye, nabyo ndahamya ko hari icyo byagabanyije kuri nivo yacu. Ariko icyo dushaka ni ukubaka ibijya mbere, ntabwo byarangiye tubireho. Perezida, umuntu yavuga yuko ibi ngibi tubonye uyu munsi biri buze guhita bijyana na gahunda yanyu mwiyamamaza mwari mufite, kuko mwavugaga yuko mwifuza ko haza no kujyaho icyiciro cya gatatu kandi bwahitangira mu bakiri batoya. Ibi twavuga ko ari intangiriro? Ni intangiriro. Urakoze cyane. Dushyiraho icyiciro ariko dushakisha amakipe, tugashakisha n'abakinnyi. Turifuza ko umwaka utaha nibura icyiciro cya gatatu dusetinga amategeko kikaba cyatangira. Ndetse na Sports Scolaire nayo tugiye kuyikurikirana, turimo turasinya amasezerano na Federation Sports Scolaire. Turimo turagerageza gukora ahantu hose tubona ko abakinnyi bacu baturuka. Umukinnyi ntaturuka mu ishuri gusa, umukinnyi ntaturuka muri academy gusa. Turimo turashakisha ahantu hose twafasha abana, ndetse n'abana bo mu muhanda mubona bakina bava mutara nyinshi cyane. Ntabwo mbita abana bo mu muhanda, ahubwo nuko bakinira rimwe na rimwe ahantu ubona hatari ikipuma, nta nkweto bafite. Turifuza ko bishobose tubashakira imipira nibura, ibikoresho by'ibanze, umuntu akajya basura akabafasha. Byaragaragaye ko nta hantu mu by'ukuri umupira udaturuka. Ngira ngo iki ni ikibazo, wenda tuvuye kuri bino by'abana perezida, harabura iminsi mike kugira ngo amatariki twari twamenyeshejwe cyangwa se azwi ko faze returu izatangirira aregereje itariki 12, niba tutibeshye. Ariko nabo turabona ingengabihe, update basi ku bijyanye n'ingengabihe. Hanyuma n'ikindi kibazo nibazaga, harashize nyango imyaka ibiri wenda namwe mutarajya no ku buyobozi, tutabona igikombe cy'amahoro, ese uyu mwaka bihagaze bite? Urakoze cyane. Ku bijyanye n'ingengabihe, ngira ngo nawe numvaga ishobora kuba iri butangaze uyu munsi cyangwa ejo, ndakurikirana ariko kugira ngo ntabwo byarengeje idatangajwe, ibyo nta kibazo kirimo. Ku bijyanye n'igikombe cy'amahoro nabyo tugiye kugitangira vuba cyane, vuba hakiratangira, ndetse nacyo muzabona ingengabihe yacyo, ku buryo tuzahamagara amakipe process murayizi, batombore tuganire dusetinge. Igikombe cy'amahoro kigiye kugaruka uyu mwaka, kizakino kandi vuba cyane. Perezida, ngira ngo wenda tugushyize mu bijyanye na organization cyane, ariko wenda uradufasha. Baramakuru yavugaga yuko mwifuza yuko faze returi buze gukinwa mu buryo butandukanye n'uko byari bisanzwe bimeze, kuko formali isanzwe iriho ivuga yuko uko amakipe yari yatangiye akina ari nako aza gukomeza, kiza guhinduka kikaba ari ikipe yakiriye. Amakuru avuga ko mwifuza ko byahinduka, ese kuko nibyo mwifuje ko byahinduka? Anavuga ko abanyamuryango bamwe babyakiriye neza, abandi bakabyakira ukundi, byo bihagaze gute? Ugize neza kumbaza icyo kibazo. Ubwo mwaracyumvise koko n'abo banyamuryango batabyishimiye, barababwira ko batabyishimiye, ariko mukaba muvuga ko hari n'abandi. Icyo ni ikibazo cya komisiyo ya competition, ndi bukurikirane nkababaza, ndetse n'abo banyamuryango urakinganirizaho. Ndahamagara abo banyamuryango bafite ibibazo ko babingezaho, nanjye rimwe na rimwe nkakurikirana, usibye ko byinshi ndabimenya, byinshi ndabikurikirana, ariko hari icyo ntamenya. Icyo kibazo si nk'izi, ndagikurikirana menye n'impamvu, niba koko ari ibyo barashatse guhindura format, menye impamvu. Ariko tunaganire n'abanyamuryango, ntabwo twazajya dukora ibyo abanyamuryango batishimiye, ntabwo aricyo tubereyeho.